My people, kanizere ko mumeze neza aho muherereye hose. Ku bantu batameze neza nimugire kwihangana. Niba ari ubwa mbere ugeze hano, reba ahantu handitse subscribe uhite ukoraho, ubundi twikomereze. Hagati ku bantu mwabikoze, kamusamunida, ubwo ndavuze ngo murakoze cyane. Hagati rero uyu munsi wa none, umuntu ugeze hano ukoresha uburanga bwawe uhite ukanda kuri subscribe, wibuke no gukomereza iyo like. Urabona ntayikwiye koko? Yes. Reka dute tugenda rero. Uyu munsi wa none tugiye kurebera hamwe ibintu uzicuza mu gihe uzaba ugize imyaka 30. Mu myaka yawe 30, ikintu cya mbere kiruta ibindi uzatangira kujya wicuza ni ukuba waritaye cyane ku bintu abantu bagutekerezaho. Ugasanga wenda bikundira kwambara mini, wanze kuyambara kubera ko abantu baraza gutekereza ngo yabaye indaya. Yes, ingira ngo kubera ko dufite abantu bari judge cyane, bituma kenshi na kenshi tutabaho ubuzima bwacu. Yaba ari njyewe, yaba ari wowe, ugasanga ikintu umuntu akunda ntabwo ari kugikora. Rero nugira imyaka 30, nshuti yanjye, uzatangira kumenya ko ntawe uneza rubanda. Uzarinda ujye kuzimu bakikuvuga nabi, bakubona mu buryo bwabo. Ahubwo ikintu cyiza ni ikihe rero? Uyu munsi niba uri kugira imyaka 30, tangira ubeho nkawe, ntabwo uzigera uneza rubanda. Niba ukunda kwambara mini, yicokemo. Teramo mini ingana nka memory card. Niba ukunda kwambara nyine za nkweto zishingaraje, zishingemo abapfa bapfe. Ikintu ukunda uyu munsi, nshuti yanjye, gikore kuko ntabwo uyu munsi uzagaruka. Icyo ni kimwe cya mbere rero, icyo uzakiregera tarero nugira iyo myaka 30. Tugiye ku cya kabiri. Ngo ikindi kintu uzicuza rero nugira imyaka 30, ni ukuba utariyitayeho bihagije mu gihe wari ugifite munsi yayo. Mu myaka 30 nibwo abantu benshi barongorwa, bivuze ngo muri iriya myaka uba ugiye kwita ku rugo, ku muryango, kurusha uko wiyitaho. Ntabwo uzajya ubona umwanya uhagije nk'uko wari buwubone ufite muri za 20 n'ingahe. Uzajya ubona noneho umwanya ahubwo wo kwita ku muryango wawe. Rero uyu munsi wa none niba utari wagira 30, nyabona gerageza ako ka make up ujye ugakomaho, utwo twenda tweza ujye uduteramo ahantu heza uhasohokere, kubera ko hari igihe bizagera ntibigukundire gusohokerayo. Ndakubwira uti nayo umuntu ndimo ndakubwiza ukuri. Reka dukomeze ku kindi kintu cya gatatu. Uzaba uri kuregereta kutakoze ugifite ya myaka y'ubuto bwawe, ubwo ndavuga imyaka iri muri hagati ya 20 wenda na 30 gutyo twagiye. Mu myaka yawe 30 uzatangira kwicuza kutigeze uha igihe gihagije ababyeyi bawe. Reka nkubwize ukuri rero nshuti yanjye, mu myaka yawe 30 uzaba watangiye gutekereza izindi gahunda nawe ziguteza imbere. Kandi ababyeyi bawe abenshi tugira 30 cyangwa se tuzayigira, ababyeyi baba bari gusaza ubibona nawe, ugatangira kubona anniversaire yagize ntiwigeze umufasha kuyifeta, ahubwo warajyukanye umupostinga nyamara ntabimenye. Ugasanga yaraguhamagaye arwaye ntiugere ujya kumureba, uri kuzunguza uburanga muri Kigali. Ugasanga noneho icyo gihe wabuze cyo guspendingana n'umubyeyi, isi ntabwo uri kugukundira kukibona. Mu myaka 30 nk'uko nabikubwiye, uba uri gutekereza ku iterambere ryawe cyane kurusha uko ushobora kubona umwanya wo gupfa kugira. Kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu, kuwa gatandatu, ku cyumweru hari igihe iminsi yose ushobora kuba uri ku kazi, ntubone uko ujya kureba nde mama wawe. Niba ufite munsi y'iyo myaka nshuti yanjye, yikoresha hakiri kare kuko hari igihe kizagera uburirwe. Ku myaka yawe 30 uzicuza kuba utarafashe igihe gihagije cyo kuba uri kumwe nande n'inshuti zawe. Ndimo ndabikubwira, imyaka yawe 30 nk'uko twakomeje tubivuga ni imyaka yo kugira ngo ugende ukubita hirya no hino ngo urebe ko nawe watera imbere, wakuba ku buzima, warongora ku bantu bafite uwo muhamagaro, cyangwa se washaka ibindi bintu bitandukanye. Ndagira nkubwize ukuri, bamwe mu nshuti zawe nabo bafite ibibazo nk'ibyawe, baba baratangiye gushaka ubuzima bwabo. Bivuze ngo niba uyu munsi uri hasi hariya wiga muri kaminuza, wenda simbizi, cyangwa se wiga muri segonderi ukazabona iyi videwo, ni umwanya wawe mwiza wo kugira ngo ukoreshe igihe cyawe, kuko hari igihe kizagera nawe urabyumva. Rero kuri iyi myaka ufite nicyo gihe cyiza kikuryoheye. Abantu bafite imyaka 30 batubwira biragoye, akazi karakuzirika, ukabona n'umuntu washize umwaka kandi nta rwango rurimo. Yes, kugira ngo muhure ugasanga inkuru zo kuvuga ni nyinshi mukabura igihe cyo kuzivuga. Nakwibutsaga twikomereza ku myaka yawe 30 uzicuza kuba utaragiye ukoresha amahirwe yawe neza uko bikwiriye. Reka nkubwize ukuri, ni bangahe mumaze kugenda mubona amatangazo avuga ngo dufite scholarship ariko umuntu ufite imyaka 30 ntabwo azemerewe? Bivuze ngo hasi ya 30 niwe uzemerewe? Ntabwo mujya mubona ibyo bintu. Uyu munsi wa none niba waragize imyaka 30, hasi hari ukifite za 26, 27, hari nibwo wari bujye waplayinga. None ubu ngubu andi mahirwe ari kugenda gucika. Ubwo iyo tuvuze 30 ntabwo ari 30 gusa, ubwo ni guhera kuri 30 kugeza kuri 39. Uyu munsi rero nongere mbikubwire, iyi myaka
turi kugenda dusatira ni imyaka dutangiye gutakaza amahirwe menshi. Ibyo bizirikana kuba utarakoresheje igihe cyawe neza ndetse no kuba utarakoze ibyo ukunda. Uyu munsi wa none hari abantu bari muri kariyeri batigeze bakunda kandi bari bafite ubushobozi bwo guhindura. Rero nyabuna, niba uri hariya hasi, gerageza ukoresha igihe cyawe neza. Ikindi kintu rero uzicuza ku myaka yawe 30, ariko se sinavuze menshi, ku myaka yawe 30 uzicuza kuba utaragiye ugaragaza amarangamutima yawe. Ubundi twakwiye guterwa ishema nuko tugira abo dukunda. Gukunda ntabwo ari icyaha, ariko birababaza kandi bigatangaza iyo ukunze umuntu ukabigumana muri wowe. Kuvuga ngo unamubwira kantera indobo, come on, ninde bateye indobo agapfa? Ninde bateye indobo agapfa? Bwira umuntu ko umukunda, ntabwo araba ari ikosa ryawe. Niba ukibishobora bivuge, kuko ejo ushobora kuba udahari nawe ashobora kuba adahari. Rero ku myaka ya 30 uzajya usanga byose ari ubusa. Uzatangira kubona ba bahungu wagiye ukatira noneho bageze ku rwego nabo batakwemera. Uzatangira kubona ba bakobwa wagiye ukatira nabo bageze ku rwego batakwemera, cyangwa barabaye ba mama simbizi. Rero gerageza niba utari wagira iyo myaka, ubuzima bwawe bukoreshe neza. Niba ukunze umuntu bimubwire, tobora ubimubwire, ubundi asigara arwana nabyo. Nawe wakemura ibibazo byawe, wamaze kubisohora muri wowe, ubundi bimurebe. Ku myaka yawe 30 isatira 40, reka nkubwire nk'aho nayigezemo umunwa ngira. Uzicuza kuba utaragiye uhereza umwanya abantu bagukunda. Guys, ibi bintu mushobora kuba mubiziho. Umuntu akagukunda ahubwo ukamubona ari nk'iterosho, kubera ko yakweretse urukundo, yakweretse ko akwitayeho, yahamagaye umunsi ku munsi akavuga ko kari agasiha kakanshaka hiki. Rero kuri iyo myaka uzatangira kwibona ko atari we kamara. Umutima ugukunda akunda n'abandi, wa muntu ugukunda azaba yaraguvuyeho, uzaba usiga uhagaze gutya nureba nabi. Kuri iyo myaka rero, niba rwose utari wayigezamo, nshuti yanjye, saba Imana igufashe gukoresha neza imyaka ufite, kuko ntabwo byoroshye ku myaka turi kugeraho. Imyaka turi kujyamo ntabwo byoroshye, ni imyaka iri gutumeza intuza mu mugongo. Witonde nshuti yanjye. Hari umuntu uherutse kumbaza ngo ni gute wabona ibyishimo uri muri iyi si. Reka nkubwire uburyo bwo kubona ibyishimo uri muri iyi si. Ubwa mbere ni ugusenga. Ngiye kukubwira ibintu nubikomatanyiriza hamwe bizagufasha kubona ibyishimo, niko ntekereza. Ubwa mbere ni ugusenga, kwita ku bikureba. Ikindi ni ukubana n'abandi neza, gukubana n'abandi amahoro. Ibi bintu iyo wagerageje ukabigeraho, ibyishimo urabibona. Niyo utatunga ibya mirenge, ariko umutima wawe ntabwo urara ugushinza ibintu byinshi. Guys, wowe wafashe umwanya wawe ureba iyi video, ndagushimiye cyane. Niba ari ubwa mbere wari ugeze hano, ibuka gukora subscribe, uze kumpereza komenteri. N'ikindi kintu ubona umuntu atangira kwicuza iyo ageze mu myaka 30. Hagati aho kandi wibuke gukora like, uhereze n'inshuti zawe. Urabukoze cyane. Tujye tuza twiganirire, twivugire amagambo atandukanye. Murabizi ubuzima ni bugufi, ariko kandi muntu umbwira ngo mugire inama, mwokabyaramwe nanjye nta nama nigiriye.